ibintu byose ubu byamaze kumera neza gahunda yacu noneho twayitangira nkuko twayiteguye reka duhamagare club Himbaza baze badukorere indirimbo eshanu maze ibintu bigende bisobanuka kuri uyu munsi mwiza cyane wa Noheli club Himbaza Yeah.
n'abandi bafite ibitekerezo bizima ari downtown bafite salon de coiffure niyo yogosha neza neza kurusha izindi kandi kanadefiriza ku giciro cyo hasi nabo muraza kuhaba sanga reka twakire umuhanzi Jules Sintore maze nawe aze adufashe kwishima kuri uyu munsi mukuru wa Noel amashimeshi cyane kuri Jules Sintore Oh,
DJs